Turihuse cyane ntitugiye gutinda tugiye Stakhanova muri Ukraine hari imirwano ubu ngubu niho hari kuvugwa cyane cyane imirwano uvuye Zolaté turi kwerekera mu hagati no hagati hagati ya Zolaté ndetse na Ryansk aho hagati aho niho hari ivumbi riri gutumuka ku ruhande rw'ingabo z'Abarusiya n'iza Ukraine. Rusiya irarwana iri kugerageza kusubiza inyuma ingabo z'abanya Ukraine. Ukraine yo nyuma yaho bafatiye Zolaté bahise bayishyiramo ibirindiro bikomeye cyane. Numbaza abasirikare bahise barindisha imijyi ibiri Stakhanova ndetse na Zolaté. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Very Frank nkuko bisanzwe hikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ntizere ko mwese mwamaze kuba tayari ngo tujyane niba mwahageze Imana ibampere umugisha mujye mwibuka mudukandire kuri subscribe turabyemera cyane kandi ndabizi ko nawe ubaye member rwose wo kujya ubana natwe mu makuru kenshi. Ndabashimira mwese abo dukomeza kubana bakakanda subscribe n'ukuri muri abantu beza cyane kandi ndabizi neza ko burya uba wamaze kubona ko ukuri nyakuri kuvugira hano kuri Paparazzi. Nawe rero uzajya uza twibanire muri aya makuru. Turihuse cyane ntitugiye gutinda tugiye Stakhanova muri Ukraine hari imirwano ubu ngubu niho hari kuvugwa cyane cyane imirwano uvuye Zolaté turi kwerekera mu hagati no hagati hagati ya Zolaté ndetse na Ryansk aho hagati aho niho hari ivumbi riri gutumuka ku ruhande rw'ingabo z'Abarusiya n'iza Ukraine. Rusiya irarwana iri kugerageza kusubiza inyuma ingabo z'abanya Ukraine. Ukraine yo nyuma yaho bafatiye Zolaté bahise bayishyiramo ibirindiro bikomeye cyane. Numbaza abasirikare bahise barindisha imijyi ibiri Stakhanova ndetse na Zolaté. Hanyuma abandi bafitwaje imbunda ziremereye za S-300 za Himaru ndetse na za Awiza. Izi ni imbunda zikakaye cyane berekeza mu nkengero za Zolaté kujya gufatana mu mashati n'ingabo z'Abarusi. Ni ukuvuga ngo bava mu rugo bajya kujya kwerekeza muri bino birindiro bavuze batireka tugende tubamene amajigo nta bintu by'imishinyiko natwe batumenye amajigo igihe kinini natwe reka noneho yabo tugende tuyamenagure. Ukraine yasheze iravuga iti tugomba gusubira mu mujyi wa Ryansk kuva aho bari kurwanira nkurikira ndashaka mujye munkurikira fresh aho bari kurwanira kano kanya kugera mu mujyi wa Ryansk hari ibirometero 52 kuvuga ngo ni hagati no hagati ya Zolaté ndetse na Ryansk. Rero ingabo z'Abarusiya nazo zirimo zirakubita rwose mu buryo bugaragara ariko nubwo bakubitana abanya Ukraine ntabwo bumva nubwo bakubita nigeze mbibabwiraho nubwo bakubita hagasigara bake abasigaye basigara bakuzengereza niko barwana ni nako bateye. Umurusiya nawe yavuze ati turabasekura ntimuri bugere muri uyu mujyi wa Ryansk kuko byagenda kose. Wibuke ko uyu mujyi wa Ryansk uwitwaga Rusiyane niwe wabashije kubakubita abasha kubirukana muri uyu mujyi none ntihaciye kabiri none barimo bararwana basubira mu mujyi wa Ryansk nyuma y'uko bamaze kubona yuko ingabo bahanganye z'Abarusiya babonye ko yenda nta kigenda nta musosi rwose nibwo bahise bakaza umurego wo gukomeza kwinjira mu bice bimwe na bimwe aba bagabo bari kubarizwa kugeza ubu ngubu. Muri iyi mirwano yahereye mu gitondo ikabirinze igeza hafi mu masaha 9 saa 10 bakirimo baragigirana ingabo z'abanya Ukraine. Kuri ubu ntabwo hapfuye benshi uretse abapfuye n'abari mu bifaru 5 bo bakubise bigashwanyagurikira aho ngaho nta no kubaza ngo ni iki babakubise nyine bifaru byabo bihita bishwanyagurika ibyo nibyo abanya Ukraine. Ku ruhande rw'Uburusiya rero hariho bo ku ruhande rw'Uburusiya baratubwira ibifaru 4 mu kinyamakuru dukesha iyi nkuru yo ni The Reasons iratubwira 4 ko ari byo basandaje. Hanyuma ku mirwanire y'abasirikare hakomereka abasirikare 17 abo ni abirukankanywe mu bitaro bari bagendaga bajojoba amaraso
ndetse ku ruhande rwa Ukraine rwa kinyamakuru gitangaza ko hakomerekeyemo abasirikare 11 barimo kurwana ndetse berekeza muri Ryansk. Gusa ntabwo biza kuba byoroshye kuko Uburusiya nabwo hari abandi basirikare bwabonye baje kubatiza manpower kugira ngo babashe gukubita batanzitse izi ngabo z'Abarusiya z'Abanya Ukraine. Nanone hari andi makuru akomeza avuga ko uko bimeze kose ingabo z'Abanya Ukraine hano mu kwerekeza Ryansk yuko bazanye ibindi birwanisho bikomeye kugira ngo bibashe kuba byakomeza kuba gutuma bahashya cyane ingabo z'Abarusiya muri iyi mirwano barimo berekeza hano mu mujyi wa barimo berekeza muri Ryansk. Gusa ni nkuko n'Abarusiya nabo ntabwo bicaye habe na gatoya, nabo barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo barebe ukuntu bakumira ndetse badatuma ingabo za Ukraine zikomeza kubege za bariyeri bazishize mu nzira. Ntabwo ushobora gupfa gutambuka ujya mu gice Abarusiya bakontororamo batabanjije kugusaka, niba ari imodoka baragusaka, waba uri umuntu bakagusaka mpaka no mumara bagakoramo. Nta bintu by'imikino gupfa kwinjira muri aya matware yabo barimo kurwaniramo kandi badashaka ko aduyi ariwe abasirikare ba Ukraine bashobora kuhinjira. Gusa imirwano yo iracyakomeje nubwo ituza tuzamo gatoya, ariko barageraho bakongera bagasubiramo. Reka twihute tugereho gatoya na Robizine, hanyuma tuze no kuhava tumanuke gato naho Rutiane ari kurwana, naho turebe ukuntu bimeze. Mani kumpera umugisha wowe wemera ukantega amatwi ukumva amakuru mba ndi kubazanira. Yewe mujye munyihanganira nubwo nkotorakotora muri mwe na rimwe nkakotora nkavuga utuntu tugenda tuba tutari ngombwa, mujye mwihangana mba navuze amagambo menshi. Yewe kuyavuga ni danje. Reka dukomeze mu yandi makuru. Rwanda rukaba rwasigayemo uburinzi bwa Ukraine kugeza ubu ngubu. Aha hantu ntabwo hakiri inzira nyabagendwa kuva abanya Ukraine bahafatiye, bahise bafunga inzira nta n'umusivili n'umwe bashaka yuko acaracara anyura muri zino nzira, bitewe n'uko bagishaka kubanza kureba umutekano waho ukuntu umeze. Aha hantu naho neza nakubwiye ko hakora ku nyanja ya Black Sea, ni ukuvuga ngo impande zose kuva hirya Militipolo ugahita ukomeza uza n'uwekera Berdyansk, ahose ingabo z'Abanya Ukraine ubu nizo zihafite. Ni ukuvuga ngo bafite ukuntu bashatse kurwana babanje guhera mu majyepfo ya Zaporizhia, kuko babonaga ko byanze bikunze Abarusiya nibaramuka batangiye kugenda barwana nk'abo kuba begereye inyanja ya Black Sea bishobora kuzabagora guhita bakwisunganya ngo babashe kuhafata. Rero nibwo bakoze ibishoboka byose bararwana, noneho kugira ngo barebe uko bashobora kugaruza aha hantu barahafashe. Deja ubu hari mu maboko yabo, ntabwo bakiri kuvuga ngo cyangwa ngo baracyashidikanya. Ibi babitangaje ahagana mu masaa 10 urebye zari nk'isaa 10 zo mu Rwanda, nibwo batangajije abanya Ukraine yuko Berdyansk ndetse n'Abarusiya barenga 50 bafatiwe muri ya industry cyangwa se uruganda bari bagotewemo, bakakura n'ibirwanisho byinshi cyane. Kugeza ubu rero aya makuru Abarusiya ntabwo barayemeza cyangwa ngo bayahakane, ahubwo basa n'abaguye mu kantu. Gusa bafashe ibikoresho byinshi bya gisirikare byabo Ukraine, ubukaba ariyo yabisigaranye, ntayirinze kubyica kuko yabonaga ko ariho bimwe ishobora kuzakenera kubonaho amakuru, cyane cyane nka drone enye za kamikaze. Bahise bafatira ahangaha aho basanzwe Abarusiya bari basanzwe bacumbitse. Kugeza ubu rero ndaje nkujyane mu yandi makuru, ntugerageze kuva hano kuri Paparazzi uhagume, kuko mba mfite amakuru menshi atari hivumbi mba nitegura guhita nkugezaho. Bimwe na bimwe kugenda babifata, nabo wabonaga ko bakomeza kugenda bagaragaza ko Abarusiya bashoboye intambara yo mu kirere, intambara yo ku butaka batayishoboye. Ubu rero ngira ngo kubera amagambo nk'ayo y'Abarunya Ukraine bakomeje kugenda bavuga basa n'abagaragaza yuko ingabo z'Abarusiya
zidashoboye kuba zirwana mu kuntambara yo ku butaka, noneho ubu nabo barimo barabereka ko bayishoboye, ndetse ari n'abatekinisiye imbunda zidasanzwe barimo bazanye ndetse bazishinga mu bice bitandukanye. Ni ukuvuga ngo hano muri Robizine byamenyekanye ko hari imbunda zirimo zirasekura zitababarira izingizi zimeze zijya kumera nka awiza z'abanya Ukraine. Bahazanye imbunda umunani. Izi mbunda umunani bavuga ko zigomba gushinguka hano ari uko zimaze gufata uyu mujyi wa Robizine, ukomeje kubangamira cyane ingabo z'Abarusiya, kuba bari bareba kuba bari Severodonetsk bagakomeza babona ingabo z'abanya Ukraine muri Robizine. Ibi ngibi babirahiriye, baravuga bati byanze bikunze Robizine turayifata, kandi nimara gutakara mu maboko yacu diru irabirangiye. Ntabwo bishoboka yuko bakongera kuyikandagiramo, ahubwo turaza guhita tukaherekeza mu bindi bice naho tuhacana umuriro, turebe ukuntu dushobora kubambura iyindi mijyi yose bagiye barimo. Intego y'Abarusiya ni ukugaruza Luhansk ndetse na Donetsk ndetse na Zaporizhia na Kherson. Ibi ni ibice bashize ku gihugu cy'Uburusiya, ndetse ubu ngubu bibarwa ko ari n'ibice by'Uburusiya, bikaba ari byo bikomeje kuberamo isibaniro ry'intambara mu minsi itambutse. Rwose wabonaga ko Abarusiya babaga barimo baracungacunga ukuntu ingabo z'abanya Ukraine zitwara muri iyi mirwano. Aho bamariye rero kusa n'aho babiboneye, niho bazuye akaboze, baravuga bati reka tugerageze noneho duhagurukane aba batipe tubakubite nta mikino ihari. Biragoye cyane kuba umurusi wa murusi ashobora guhanganira n'abanya Ukraine igihe gikabakaba cy'amezi ari imirwano iri mu gice kimwe gusa. Ibi babyanze, barabyanga bivuye inyuma, bavuga uko byagenda kose bagomba gukoresha tekinike zabo baba bakuye muri training, bagakora ibishoboka byose kugira ngo bagarukane ibi bice byose bari bagerageje kugenda babafatana. Robizine iramuka iguye mu maboko y'ingabo z'Abarusiya, diri irabirangiye. N'undi mujyi ukomeye uri ruguru mu majyaruguru ya Robizine, uyu nguyu witwa Krimera, byanze bikunze nawo uraza kugwa mu maboko y'ingabo z'Abarusiya, kuko Krimera na Robizine ni imijyi ibiri ijya kwegerana, ariko cyane cyane bifite icyo bahuriyeho cyane cyane ahangaha. Bivugwa ko n'uyu mujyi wa Robizine ndetse n'uwa uyu mujyi wa Robizine ndetse n'uwa Krimera, ndetse bivugwa ko nta n'Abarusiya bo banahatuye, nk'uko ibindi bice byinshi twagiye tubibonamo Abarusiya bagiye batuye muri ibi bice. Hano hari abanya Ukraine bo hambere bahatuye kuva kera. Ni n'imijyi y'amateka ku ruhande rwa Ukraine, uyu nguyu wa Robizine ndetse na Krimera. Hari ibikorwa byinshi cyane byari bifitiye inyungu cyane cyane Ukraine, ariko kandi bitewe n'umuvuduko turi kubona n'ingabo z'Abarusiya, byanze bikunze Robizine iraza gufatwa. Ye narababwiye nti ushaka amakuru y'ukuri akifuza amakuru atarimo ibikabyo, atarimo ibinyoma, ujye uguma kuri paparazzi hano, ubundi ngiye nkwihera amakuru. Icyo twabonye kigaragara byanze bikunze tugomba kugitangaza. Iyo twabonye umurusi wa murusi yitwara neza mu mirwano, byanze bikunze turaza tukayatangaza. Ukraine nayo nuko, ariko nk'ubu ngubu kugeza ubu Ukraine irimo irakubitwa rwose, bimwe birenze ukwemera. Nk'uko tugenda tubikurikirana mu gitondo cyo ku munsi wa kane, ahangaha niho tugira ngo tuvuge neza, hari ibice byari byanze bya ingabo z'abanya Ukraine bari banze kuvamo barwana badashaka kubivamo, ni mu mujyi wa Robizine, ndetse ni uduce nka tubiri bari banze kuvamo rwose barwana mu buryo bugaragara ko batashakaga kuhava. Kugira ngo bahave nuko babanje gukubita kugikurwana cyane n'Abarusiya. Nyuma ingabo z'abanya Ukraine babonye hapfuye abasirikare 18 muri iyo mirwano, bahise batangira gutambuka basubira inyuma,
babona yuko byanze bikunze umurusi yakatishije ndetse yaje nta bintu by'imikino bahita bava muri ibyo bice umurusi aba arabikabye ngayo nguko rero reka nanone twirukanke mbanze nkurebere mu gitereko none nkurebere nanone urundi ruhande narwo rurimo imirwano turebe ukuntu bimeze Uwiteka akomeza kuba Uwiteka nakomeze kubana nawe kandi dukomeze kubana muri aya makuru dukomeze dukurikirana yandi aho dukomeza kubazanira ntugacikwe ujye uhora kuri paparazi iminsi yose.